amahitamo yawe uyu munsi agaragaza ibizakubaho ejo. Decisions, ibyemezo ufata uyu munsi wa none, ibyemezo ufata uyu munsi wa none bigaragaza ukuri kw'ibyejo hawe. Hari ikintu tutajya tumenya mu buzima bwacu nk'abantu. Nk'abantu dukunze gutekereza ku byemezo dufata. Abantu benshi bafata ibyemezo kuko bafite ububasha bwo kubifata, bafata ibyemezo kuko barimo mu position yo gufata ibyo byemezo, bagafata ibyemezo badatekereje, batitayeho. Ariko ndashaka kuvuga ngo ibyemezo byawe byufata uyu munsi wa none nibyo bihitamo ukuri kuzagaragara muri ejo hawe. Uyu munsi ufata ibyemezo, ariko ejo ukuri kw'ibyemezo wafashe uyu munsi wa none kukagaragara. Mbese ni nk'umukobwa utwita, agatwita cya gihe iyo asambana, ubwo ndavuga umukobwa utarashaka, wa mukobwa usambana cya gihe arimo gusambana, ntabwo azi yuko hari ibizavuka ejo muri kwa gusambana no kugenda no kuryamana n'umugabo. Ariko ikivuka ejo nuko ashobora gutwita. Gutwita kwe rero no kubyara umwana udafite se, cyangwa no gutangira kurera umwana ari wenyine, cyangwa no kuba yava mu ishuri yigaga, biba byaturutse hehe? Mu byemezo aba yafashe muri uyu munsi atabanje kubitekerezaho. Mu buzima bwacu rero ni ibyemezo byinshi twifatira, ariko tudatekereje yuko ibyemezo bimenyesheje ejo hacu hazaza. Uyu munsi wa none abo turi bo, akenshi mvuze ngo hejuru ya 90% turi abo turi bo uyu munsi wa none kubera ibyemezo twafashe mu gihe cyacu cyashize. Mbese turi mu ngaruka z'ibyemezo twabayemo, turi mu ngaruka z'ibyemezo twafashe. Niyo mpamvu rero ugomba kwitondera uburyo ufata ibyemezo, ugomba kwitondera ibyo ukora mu buzima, kuko iyo ufashe icyemezo biba bimenyesheje kubishyira mu bikorwa. Ibyo rero byo ukora nonaha uyu munsi ukabikora, ushobora kutabona ingaruka yabyo ako kanya, ariko ingaruka y'icyemezo wafashe uyu munsi kazayibona ejo. So ejo nabo ushaka kubona ibyiza ejo hawe, ejo nabo ushaka kubona ibyiza, kimenyesha ngo uhera uyu munsi wa none ugafata icyemezo cyo gukora ibyiza. Urumva neza icyo nkubwira? Nabo ushaka ibyiza ejo, ntabwo uzagenda ngo wikubite mu bitangaza, wikubite mu byiza, wikubite mu butsinzi, wikubite mu munezero, ubone urugo rwiza, ubone ibyiza ejo hazaza. Ahubwo bitangira uyu munsi mu byemezo byufatira mu buzima bwawe. Niyo mpamvu rero ugomba kwitonda mu byemezo by'ubuzima ufata. Mu migani 21 umurongo wa 5 haravuga ngo, imigani 21 umurongo wa 5 haravuga ngo, ibyo umunyamwete atekereza bizana ubukire, ariko ubwira bwinshi bwiriza ubusa. Niki umunyabwenge umwami Salomo hano yatubwiraga yigishaga? Kuko umwami Salomo ariwe wanditse imigani, igitabo cy'imigani kiri mu bitabo Salomo yanditse. Yari umugabo w'umunyabwenge, kuko ubwenge bwa Salomo n'Imana yari yarabumuhaye.
Ni nayo mpamva amagambo ye menshi na amagambo y'ubwenge kandi yigisha ubuzima busanzwe uko tugomba kubaho mu buzima. Yigisha ubwenge twebwe abari ku isi kugira ngo dushobore kurinda ubuzima bwacu, dushobore kubaho neza, dushobore kunezerwa, dushobore gutsinda. So Roma navuze ngo ibyo umunyamwete atekereza bizana ubukire. Mbese umunyamwete we iyatarafata iki, iyatarafata ibyemezo, arabanza agatekereza agatekereza no kungaruka akazitegura. Buriya mu buzima ndashaka nkubwire ngo mu buzima bwacu hari ibintu tudashobora guhitamo. Muri ubu buzima bwo kuri iyi si hari ibintu bitubaho tudafite icyo gukorera, ndagira ngo ibyo tubyemere. Hari ibintu bitubaho twebwe biri out of our control, biri hanze y'ububasha bwacu muri iyi si. Icyo mugomba kukimenya, hari ibitubaho muri iyi si biri hanze y'ububasha bwacu. Urugero ni nko kureba iyi coronavirus COVID-19 yaje muri iyi si. Yaraje twese iratugwiririra. Wowe nubwo warakara cyangwa ukagira ubwoba cyane bwa COVID-19 cyangwa ukababara ukavuga sinyishe, irahari muri iyi si. Coronavirus irahari, ibihugu byemeye ko ihari, World Health Organization yarayemeje ngo irahari. Twese badutegeka no kwambara iki? Ubupfukamunwa. Ubu rero nubwo agapfukamunwa utagakunda ariko ugomba kuko. Icyo menyesha ni iki? Ndamenyesha ngo nibyo koko hari ibintu rimwe na rimwe twebwe nk'abantu biba biri out of our control. Wowe nk'umuntu udashoboye kubigiraho uruhare, udafite icyo wabikorera kugira ngo bihinduke. Urundi rugero ni nk'iyo tureba yenda ekonomi y'isi, ubutunzi bw'isi bumanutse, ibihugu bigakena cyane cyane muri ibi bihugu byacu byo bavuga ngo ni ibihugu biri mu nzira y'amajyambere, ibihugu bigakena hakabaho ubukene hose, ushobora twese bituzanaho ingaruka. Nicyo nshaka kukwereka, ibyo byose bitubaho twese bikatuzanaho ingaruka. Ariko nubwo udafite icyo wabikorera, bino biri hanze udafite icyo wabikorera, ariko nanone hari ubushobozi ufite, hari icyo wakora kubyerekeranye n'iki? N'imitekerereze yawe y'imbere. Ntabwo ushobora kujera cyangwa kugenga coronavirus, urumva ntacyo wayikorera, ariko hari icyo wowe ufite kuba wakora none nk'umuntu. Icyo wakora rero ni ukumenya uburyo wowe uyobora imitekerereze yawe, uyobora ibyemezo ufata mu buzima, uburyo ufatamo ibyemezo. Icyo ni icyawe, ni inshingano zawe. Ugomba kwiga kumenya ngo nubwo udashoboye kuyobora icyerekezo cyo COVID-19 ifite, nubwo udashoboye kuyobora icyerekezo cy'ubukene burimo kwiyongera, ariko noneho hari icyo ushoboye kuyobora muri wowe. Ikintu ugomba kumenya wowe ufiteho ububasha n'imitekerereze yawe, n'ibyemezo ufata mu buzima. Ibyo ni ibyawe, ni wowe ugomba kumenya icyo gukora. Ndashaka mbabwire ngo ntabwo mugomba kurekura ubuyobozi bwanyu mukaburekurira imbaraga ziri hanze zibasunika, imbaraga zibakandamiza, imbaraga zo hanze zibatoteza. Ingaruka z'ibibi byose biri muri iyi si biza bije gukanda ubuzima bwawe, ntabwo ugomba kubyemerera no gutwara ubuyobozi bw'ufite. Mwari muzi ko twese turi abayobozi. Rimwe na rimwe dutekereza ko abayobozi ari babandi bicaye mu nzego za leta, dutekereza ko abayobozi ari babandi bayoboye ibigo runaka, dutekereza ko abayobozi ari babandi bafite abantu runaka bari munsi y'inshingano zabo. Ariko nje kukubwira ngo nawe uri umuyobozi. Nta muntu utari umuyobozi. Imana yaremye kuri iyi si irema abayobozi. Reka nkwereke uburyo uri umuyobozi. Ufite uyobora, Imana yaguhayeho ububasha kuyobora.
uwo ninde ni wowe nibitekerezo byawe n'umutima wawe n'ugushyira ku murongo ibiri muri wowe ijambo ry'Imana ratubwiye mu migani ngo ibyo umunyamwete atekereza biza n'ubukire come on wari watekereza wari we ushobora kwemera yuko mu bitekerezo bizima hashobora kuvamo ubukire nibyo koko hanze hano huzuye ubukene nibyo koko hanze hano huzuye indwara n'ibyorezo nibyo koko hanze hano huzuye ubugome bwinshi nibyo koko hanze hano hari ibibi byinshi ariko ndashima Imana ko imbere muri wewe hariho ikindi gihugu imbere mu buzima bw'umwana w'umuntu harimo igihugu kinini cyane kandi igihugu gishobora kumubyarira iki ubukire igihugu kiri muri wowe ni imitekerereze yawe come on imitekerereze yawe ndagira ngo nyumve neza imitekerereze yawe ni ikindi gihugu kiri imbere iki gihugu kiri imbere muri wowe rero ni wowe muyobozi wacyo wishakisha abandi baza kuyobora igihugu kiri muri wowe imbere igihugu kiri hanze gifite abayobozi bacyo hari bishobora hari ibyemezo leta ifata abaturage nubwo twaba tutabishaka tutanabyishimiye ariko kuko uri umuturage akaba ari nawe atari nawe uri mu buyobozi ukabyemera ubwo ni ubuyobozi bwo hanze ndagira ngo nyumve neza icyo nkubwira ubwo ni ubuyobozi bwo hanze udafite icyo uri bukorere uri munsi y'ubuyobozi uremera bya byemezo byo bakubwiye byo bagufatiye ariko hari ikindi gihugu icyo gihugu ni ingenzi icyo gihugu Imana yakugize umuyobozi wacyo igihugu cy'imitekerereze yawe n'uburyo ufata ibyemezo muri icyo gihugu iyo ufashe ibyemezo bibi nufate niwemere kuba umuyobozi w'igihugu kiri imbere muri wowe kandi ngo wiyemeze kuba umuyobozi mwiza nawe ubumeze nk'aba bayobozi bo hanze hano bayobora ibihugu byabo bakabiyobora nabi bahabwe inshingano bakazifatamo nabi bakarya ruswa ejo ruswa ikabagaruka bagasoreza muri gereza umeze nk'abo bayobozi kuko buri umuyobozi urya ruswa ntago aba yikunda watekereza ashobora gutekereza ko arimo kwifasha arimo kwigirira neza arimo gushaka gukira vuba ariko akaza gusoreza amageragere agasereza mu nzu y'imbohe kwifatanabi akakora ibintu bibi akitesha agaciro ari umuyobozi ejo abantu bakamutakariza icyizere za nshingano yararimo akaba arazitakaje uwo muyobozi ntabwo ari ukuvuga ngo yanze abaturage gusa ahubwo nawe ubwo aba yiyanze so bimeze noneho nkawe ndakubwiye ngo uri umuyobozi w'igihugu kiri imbere muri wowe ni wowe ugomba kumenya ibitekerezo byawe ni byiza iyo ufashe ibyemezo ufata ibyemezo utekereza ejo hazaza ndavugana nawe iyo ugiye gufata ibyemezo utekereza ejo hazaza hari abantu bafata ibyemezo by'uyu munsi badatekereje bashaka kwinezeza aka kanya agafata ibyemezo uyu munsi wa none kuko ashaka kwinezeza by'ako kanya ariko ntarebe ingaruka z'ejo hazaza ndavuze ngo ibyemezo by'uyu munsi bigaragaza ukuri kw'ejo hazaza bene data banyarwanda kazi namwe inshuti z'iki kiganiro ubuzima buhindura amateka muri mu bindi bihugu ndashaka mbabwire ngo tugomba kugira ubwenge tugomba kumenya ibyo dukora gufata ibyemezo mu buzima tukabanza tugatekereza ibyo umunyamwete atekereza bizana ubukire kuko ubukire rimwe na rimwe dutegereza ko buturuka gusa hanze gutyo ariko ubukire bwa mbere bw'ingenzi mu buzima bwawe ubukire budashobora kunyagwa n'umuntu uwo ari we wese ni ubukire buturuka mu bitekerezo bizima ubukire bituruka mu ideas nziza mu bitekerezo biteza neza
Niyo mpamvu nkubwira ngo sigaho gukora iki, sigaho kujugunya ubuyobozi bwawe kubera imbaraga ziri hanze ziguhata kunaneza ibibazo. Don't surrender your leadership. Ubuyobozi bwawe butakaza iyo buri Imana iragufasha. Niyo mpamvu mwese abaneza amatwi, ni byiza ngo mukizwe, mukeneye agakiza, kuko agakiza karaduhindura, agakiza katwambika izindi mbaraga, agakiza Imana iza mu buzima bwacu. Yesu aza mu buzima bwacu akaduhumuriza, akaduha izindi mbaraga twebwe tudafite. Hey, jura urukweto, kweto ruri aho ntabwo ubuni bw'ikirenge. Uranyumva neza? Urukweto ntabwo ari rwo hitamo ubunini bw'ikirenge, ahubwo ubunini bw'ikirenge nibwo buhitamo kweto ikirenge kigomba kwambara. So ikirenge, urukweto narwita iki? Narwita ko zambaraga zo hanze. Urukweto narwita ko ari zambaraga ziri hanze. Ikirenge kacyita ko ari zambaraga z'imbere. Imbaraga z'imbere rero ni ingenzi muri wowe. Imbaraga zo gutekereza neza no gufata ibyemezo byiza bishobora kukurenza ibigeragezo, zikakurenza ibice ukarebe kwaza kubera yuko washoboye tekereza neza ugahitamo neza mu buzima bwawe. Ntabwo ugomba rero gutinya ibikuzengurutse. Ntabwo ugomba gutinya nibuka kubuze kuro ubukene, nibuka kubuze inzuzi nziza. Kuba ufite ubukene ntibimenyesheje ngo urekeraho kugira inzuzi ngari. Gira inzuzi ngari, tekereza neza, reba kure. Uri kumwe n'Imana, Imana iramushoboresha. Zaburi 32 umurongo wa 8 haravuga ngo nzakwigisha mwereke inzira unyuramo, nzakugira inama, ijisho ryanjye rizakugumaho. Haleluya. Nzakwigisha mwereke inzira unyuramo, nzakugira inama, ijisho ryanjye rizakugumaho. Uko ni kuwiteka Imana ivuga. Ndagira rero we kwemerera ibiri hanze, bwa buyobozi bwo hanze, bya bintu wowe udafiteho control, bya bintu wowe udashobora kujera neza, bya bintu biri kure y'imbaraga zawe, bikurengeje imbaraga kuko biri hanze yawe, bya affecting cyangwa binanize za mbaraga ziri imbere muri wowe, binanize bya wa muyobozi mwiza ugomba kubamo, kuba imbere muri wowe. Hari abantu bafata ibyemezo bitari byiza kubera gushoberwa. Hari abantu bapfa gukora ibintu kubera gushoberwa, akavuga ati se nagirane, agakora n'ikintu azi ko ari kibi kubera ubwoba, agakora n'ikintu azi ko ari kibi agasa nk'umuntu wiyahura. Bene data, muri abayobozi b'ubuzima bwanyu, Imana ibibafashemo, kandi ndabasengera ngo mube abantu badasanzwe. Niyo mpamvu iki kiganiro tukita ngo n'ubuzima uhindura amateka. Amateka agomba guhinduka. Amateka agomba guhinduka kuko umugambi w'Imana no guhindura amateka yawe no guhindura ubuzima bwawe. Imana igahabwa icyubahiro mu bugingo bwawe. Umwami Imana abampere umugisha. Imana ibakomeze, Imana ibarinde, ibambe ku bwiza bwayo, ibahishe umwanzi, ibahishe abagome, ibahishe abagenza. Mube muri Kristo Yesu, mwihishe muri Kristo Yesu, mwige gusenga, mwige kwizera Imana, mugaruke mu nzu y'Imana, dushake Imana, dusenge, kuko Imana yacu nta kijya kiyinaniza. Ibiri hano kuri iyi si si ukwitabibonera bibona, ariko izi ko yaguhaye ubuyobozi. Itegereze umuyobozi uri muri wowe kugira ngo afate iki ibyemezo byiza, kugira ngo ejo hawe hazaza hazabe heza cyane. Yesu abampere umugisha, Imana ibahe umugisha kandi bakomeze, kandi ndabasengera ngo Imana ihe umugisha imirimo y'amaboko yanyu. Umwami Imana abagirire neza. Shalom. Please like and subscribe to our YouTube videos. A big and special thanks from our hearts to all our partners and friends from all over the world for your continued support towards the work of God. The anointed woman of God, Pastor Jolly, never stops to pray for your joy, happiness, and peace to your families and in your daily lives. Welcome to the Life-Changing Power Program.